Cyangwa nsange umudugudu ahari Imana. Komera muraho. Muraho neza. Mukomere. Komere cyane. Uyu uko wamufashije byagenze gute? Uyu nguyu rero yanyoneshereje umuceri. Eh? Yanyoneshereje umuceri. Yanyoneshereje umuceri. Yagize gute? Uyu nguyu yanyoneshereje umuceri. Yakoneshereje umuceri. Ndaje mpangane rero nawe rero. Umbwire ukuntu wonesha umuceri w'abandi. Wowe wonesha umuceri ugaciro k'umuceri. Muyobo nge yarambeshya, ntawe nagize nonesha, ni ukuri kw'Imana. Ceceka aho ngaho. None ndavuze ngo we ngwaye komva araba umva nkubwire. Nta kuntu ngiye kuguhereza. Aze nguheze vonuka konvokasiyo. Uri kumva? Fura nona umva murekura agende ajya kuzana ababyeyi be nona. Konvokasiyo muzayitabira. Ejo bazanye. No ikora None ako kanya. None kano kanya ihute. Kanza sindi kuvanga. Ihute. Ndaguma. Cyana batumye umubyeyi buriya ntikiramuzana se buri ko kimwe kundinze. Warihangane wowe ntugire ikibazo. Umuceri wawe tuvugana gutyo Ugende rambiwe wawe. Uramuginga kandi cya cyane nicyo kwa bindi. Si cya cyo kwa bindi. Hafi aho nanjye niho ndi gushidikanya, wasanga aricyo kwa bindi. Kandi kwa bintu kiriya kigabo nacyo mu mudugudu cyananiranye. Uzi ko kijya kinyara ku kigakubita n'umugore. Ese ma Ese ubundi uba mu mudugudu, njyewe mu mudugudu narumiwe do. Ubu buri munsi baza kumbwira ngo bimva sha n'izi nkweto zirambangamiye kazishyire mu kanwa. Oya. Umuyobo. Inkweto ziri ku ntoki. Oya, ni ukuvuga ngo izi nkweto nyine ntabwo arizo ziri kunguka buriya. Ni ibiki? Ni ukuvuga ahubwo reka tubiganireho. Reka tubiganireho. Ahubwo wowe reka ndabona wa mugabo aje, reka niyo shyiramo ikirego. Yego.